ubucuti nyakuri bwubakwa ku kudahisha. Mwibuke neza iyo inshuti zanyu zifite ikintu zabahishe mwumva mutababaye. Iyo akubwiye ikintu kitari cyo kandi hari ikindi, no kuvuga ngo ubucuti butangira kugira mo utubazo. Rero inshuti z'ukuri zibwizanya ukuri. Haleluya. Zibivuga nk'uko bimeze. Birasa nkaho ari amagambo akakaye, ariko Imana still ikunda uko kuri. Haleluya. Bene aya magambo meza yemewe y'idinisa arayirambira. Murabyumva? Imana itega amatwi amagambo akakaye inshuti zayo. Amagambo benshi bamenyereye gukoresha, bene ya magambo meza yemewe y'idinisa arayirambira. Yesu ashimwe. Wari wakumva nk'umwana wakuriye nyine mu rugo rw'abarokore ari mutoya, ariko yajya gusenga agasenga igisengesho kiremereye kubera ko yacyumvanye abantu bakuru. Iyo ukibyumva uhita wumva harimo nk'ubushanutsi, kuko ayo magambo araruta uwo mwana. Mu yandi magambo yafashe mu mutwe ariko ntazi icyo avuga. Haleluya. Turi abana baganira na si. Yesu ashimwe. Buri jambo ngiye kuvuga ni ndivuga ari naryo nyine umutima wanjye urimo kumininga, niko bavuga. Ndivuga ku munwa ariko ari naryo umutima wanjye urimo kuvuga. Amen.